nakubwiye ngo ajye umuntu agukorera ikintu bigata birangirira aho ngaho. Umuntu akubeshye azi ngo nguri mu cyaro, mbese n'uzaza mu kanama kuri n'amacyo uzigera umenya. Kumbi ma afite undi bari kuryoshya, we mara guteganya ku ruhande. Igihe azumva ashakiye abona bamubenze, bamurira amafaranga bayamaze. Hanyuma ubwo akaba yumva ko atabikoze n'abandi batabikora. Niko kwa kundi zibyo nakubwira. Kwishongora ku muntu gutonye. Kwishongora aho ngukura mu cyaro. Gutonye. Ununze. Ngukura mu cyaro, uhahire, uhahire ibyo ushaka ari ku rukweta, ari ku mavuta, ari kuki, ari ku nzu. None nguterere ivi urebe ku ruhande. Umva nkubwire, ahubwo ntunzamure isuka adatuma ndakara. Wagize iki? None se inzu nyihagaritse. Ndasubira iwabo mu cyaro kuragira ihene. Umve nkubwire, noneho kugira ngo. None inzobe imaze kuba inzobe. Mbikwe. Amavuta buri kimwe cyose ni wowe njyewe nyine wese hanyuma se nkubaza ukaba wumva ko ubikora n'abandi babikora cyangwa se n'abandi babishoboye niyo byamurya bikukunezeza mu mutima se niyo byamurya niko ma prince ni umugore mukuru oya ntabwo ari umugore mukuru oya ni umugore mukuru oya wowe baraguharitse ku myaka wemeye baraguharitse ku myaka ahubwo naje niyo mpamvu nanjye namubwiye ati ibyanjye nabirangira nga ugenda ukomezanye n'uwo mugore wawe sibyo ntuzongere kugira ikindi na kimwe ningusaba ubufasha uzabwihorere kiriya kiganiro ntugisohore gikoze nibabona ibi ngibi sibwo niba ari kubona kuri kumusuzugura musuzugura gute none ndabura kuvuga ikindi ku mutima guhinduka bwagahinduka ariko ntago nzabura abamfasha ntatamfasha n'abandi bazamfasha of course ni souvenir Kigali 250 tubahaye ikaze twenge kubasuza wowe uherereye mu majyepfo amajyaruguru uburasirazuba ndetse n'uburengerazuba ndetse tutibagiwe n'abari mu mujyi wa Kigali wowe utameze neza ndakubwira ko ejo bishobora guhinduka ukamera neza ndetse nawe umeze neza ujye wumva ko isa ku isa byahinduka bityo rero bitume twese tubana neza nk'abavandimwe ndasuhuza mwebwe muri hanze yaba Australia Amerika ndetse namwe mwese muri mu bihugu by'abaturanyi za Burundi Kenya ndetse na za Tanzania mwese mbahaye ikaze kuri Kigali 250. Uyu munsi rero ndatekereza neza ko aba bantu nubundi wenda mwigize kubabona ahandi nubwo ari n'ikindi kiganiro nasohoye mbere mwarakibonye kiriya kiganiro ndetse na kiriya gikorwa cyari cyabaye namaze kugisohora mwarakibonye niyo mpamvu naje kongera nyuma yaho nyine buriya naje kongera ndabaganiriza aribwo banyemereye kugira ngo tube twaganira ku bijyanye na biriya nubwo wenda byari bigoye nubwo bamwe bagiye babifata ukundi kuntu ariko nakize ko ari umwanya tugiye gusobanukirwa buri kintu cyose we kundi mwarangaye warangariye umugabo warangarishe yego none ubu ngubu warabyemeye karishe ko wabyemeye nabyemeye gusa ahubwo mbabare cya kigano cyabaye ntiwagisohora kiriya muri intro se uko byagenda kose mba ngomba kugira gute bura ngiye mba ndi mu kazi rero mba ndi mu kazi ko sinakwemera se ko nazagisohora mba mbabara niyo mpamvu ugomba kwisanzura mukambwira buri kimwe mukambwira ibyanyu ariko nimutanya kujya mu mbeshya kwa mashusho se nayafashe ndayasohora ariko wese ubundi kuki utinya ko cyajya hanze duhera aho ngaho naba naritwaye nabi nkabona ntakoze nyine ibintu bitari byo ariko ubane nanitonze pe ahubwo ntago nashakaga ko anshyira hanze nago ibintu by'amakamera n'iki mbikunda impamvu rero navugishije nagiraga ambabarire ku makosa nabana none uri kumusimbaza ku makosa wakoze ku makosa nyine nabana nakoze nkana namuteje abantu nkuko nyine ntibyari byoroshye ariko se ubundi nicyo cyatumye nyine wenda uyu munsi wirekunya ko muri uyu n'umwanya wirekure utubwire neza usobanura ibintu neza buri muntu wese asobanukirwe nicyo cyatumye kare n'ubundi urakara bingana kuri nango ni mama prince kuko urumva ntabwo ariko warakaye mbere uwo mama prince atarazamo kubera ko akikwereka impeta yose uraka impamvu narakaye hari ikiganiro nigize gukurikirana uwo mama prince ubundi ni uwahehe
kuko ntumva nta ntuwo nzi ahubwo sizi kuno rebyi kiganira nicaye ndebyi kiganira kuko tugiye kuganira none uburi yasanze ndo ari umutegereje ngo uyemubaze ntago nari mbyiteye kuri uri kuri YouTube ugakomeza ukareba ugatungwa no kubona umukunzi nyine ndakubaza kare mu kiganiro twakoze kare twasanze nubundi umeze fresh ariko umumaze gobera nagiye ukwambika imeta urarakara ndi kukubaza ese uwo mama prince uvuga wari wiriwe umureba ko nyine wese urakara byatewe ni nari namurebye ahubwo ngiye nese mvuga nibimwe nyine by'abanyamakuru biranga bura ntagarije ndaye ndavuga ati ubwo tugiye gura nk'umukunzi wanjye ntamwica reka nyine tubiganireho mubaze ibyo ari byo ansobanurire ariko nese azana ibintu by'imetero rero mutano umuntu mvuga ati na bya bindi ko kuzika ari byo nabonye gute kandi se umuntu abaye atagukundwa ukira ko yakwambika imeta umuntu yambika imeta umuntu akunda oya gute asubwa hano umuntu mukuru afite imikino nk'iyo ategera buzwa niki ku rwego yafata imeta akagenda akayigura akayizana umukobwa byo kugira ngo yikize gucyo gusa yayigura akayishyiraho da kugira ngo iranga kubika avuga ati karakana mbe nkashize hari ambe nkurikirana uwo wundi yango ama prince niba ari ntande ese mu nsobanura nuwa he byagenze gutemeze bitu ago nabasha kumuvuga kuko ibya nkoreye bigiye komera nkawe ama prince mangare mu bayi ya nkoreye bigiye komera nkawe kandi nabonaga mwishimanye mbese nyine nakubwiye ngo igihe umuntu agukorera ikintu bigata birangirira aho ngaho umuntu akubeshye azi ngo nguri mu cyaro mbese n'uzazamuka nta makuru n'amacyo uzigera umenya kumva ima afite undi bari kuryoshya we mara guteganya ku ruhande igihe azumva ashakiye abona bamubenze bamurira amafaranga we yamaze ntaruka njye kuri ka gaturage ko mu cyaro ntabwo ukiri umuturage dore warakeye umeze neza nakwakisha amafaranga y'umusaza urayariye none uramukanye nawe imana izabiguhembere imana izabimuhembere urakatiye asoni umwana umusaza muri amafaranga none ati ndakwiyamye mvira mu buzima uri umwana mubi imana izaduhemba tendo ni ukuvuga ngo ejo amafaranga yose wamutanzeho ahubwo nta surage kwingiye ngo umugore biyumve ndakubaza uragiye utetse imitwe uyitekeye umuntu nakwishyuza ibyo yaguhaye ngo imana izabyishyura imana si nzazamuka none se muzereka nkubaza ubundi ugereranyije nk'ibintu umaze kumutanga aho bifite nk'agaciro kangana ute ntabwo kubera urukundo ntabwo nigeze mbara sinabara ngo nzaheze reba kuva mu cyaro umwate wageraga mu ntege asigaze no gusiga amahina nimba ari amahina bino mu byitango cy'abakobwa mu byitango ni amahina none umaze kumera neza urakatiye amaze kumera neza gusa none se ari kukurangaza gusa yewe wabikoze nabikubwiye wabikoze nabigusabye bikoze nk'inshingano nk'umuntu wagukundaga rero nawe ugomba kubimwubahira nawe ukamuha urukundo nk'uko mwakundanaga n'ubundi kandi dore ikintu watinye ni uko ibintu byageze hanze iyo bitagira hanze wari kugira gute wari kubyemera byumvikane ko nibyo uvuga ngo bya mama prince igihe mama prince yirukanye bakirukanka ku cyo utaje imbere y'abantu ngo uvuge ati uriya muntu ya twakundanaga kutabigaragaje ukaba ubigaragaje ariko njyewe mbagezeho hano aje gukwereka abantu impamvu nabigaragaza na smart nari nakabona ndetse ko mu bantu bari bamuzi cyane ni njyewe wikozeho none ndayikugurira none niwe wisenye kuko iyo utayigura ntabwo nari kubimenya icyambe n'ugize unyicaza ngo ubinganirizeho mu gihe gishize kuko kingana urakizi ndashaka ko mufata umwanzuro mumenye ibigiye gukurikiraho kugira ngo mbareke umwanzuro uhari njye ntabwo nyiri kumwe nawe uri kumwe nande se abana bato ntabwo hari uwo imana izangenera wundi atari we abana bato rero ari ikitumbe ndetse ubundi ufite imyaka ingahe 33 njye niyo ese turangana cyangwa turangana itatu n'irindwi iyo wemera ni ingahe wenda iyo niyo uri kwibarira ubwo iyo ufite wemera ni ingahe 37 37 n'abantu batubwire bandike muri comment batubwire nimba koko babona ufite imyaka 37 none se umukunzi wawe ufite uzi imyaka afite umukunzi wawe uzi imyaka afite ikubwiye se
I think I owe it. Makumyanini ibaze ko n'imyaka yange yongeyeho umwe yawongeye atawongeraho saraki bivuze ngo hagati ya nyabari imyaka 12 ngawe baze imyaka 12 kubona aramwemye ari urusaza kaza nka mwaki aya ni muri rwanda ariko ni munarwa umva nkubwire arinzi ko ngiye urusaza niso cije mugufi gutanye kumusuzuguru so bukwe niso so bukwe ukundo ngorura hari yewe muzeneke nyamara nawe wasanga ruko akuntu gute Nyine nawe ushobora kuba ubusozo go. Iri n'ubu ukwishyira na gahara. Ibintu byanyu mubivanye hano mukamubigeje mu mafandi. Bose se wabuko nabana kino kiganira kumba ikintu wabivuze gukye ubwo bizagenda bi. N'igisohoka kibone abone umu. Byose nakubwiye ko bigomba kubisohora. Nanyaho nange nkumva icyo ntacyo nikaga ko yakwa urwo rusaza. Ako sundi wundi. Sundi ubyakano here wone n'isi bintu bigaragara kwere. Nange ndamubwiye. Ega urashaje byemere. Nakugiye urashaje. Wese Family ya Royce. Nje Family. Royce family atukamo. Iyo mucyaro. Iyo mucyaro. Ababyeyi abavandimwe. Nagiye kumuzana se ari uko nyobewe. Papa wese mungana. Ubwo si ngo uko mu rushimya ka 12 se yabyaye afite imyaka 12. Ariko se wa mugana. Ako muri murungano byura mwagufatije ko tazarunonwe cye. Aya. Okay, none rero nababaje umwanzuro na mwanzuro muri kumwe ugaragara biragenda bite? Umwanzuro uhari nafashe. Wewe wakati. Sinisubira. Nene subwo wakomera kwa ukatira ni ibintu wigo. Ngewe. Nabye nabyigaho. Kuriya igitsina gore n'abana. Neza kutavuga ngo usobanure ibintu neza. Gitsina gore n'abana. Abana. Se no rubatutse muri rusange. Ubwo niba abana. Abantu bose gitsina gore cyose n'abana. Basubira kucyo bemeye. Basubira kucyo bemeye. Ubwo niba ngira ari kuvuga. Ashobora gusubiza ubwenge ku gihe. Akisubira. Hayo kutisubira iminota 30 umuntu aba avuganye n'undi ni ngombwa kugira ngo umuhubukane nkuru kwabo bahuje mu ndiri birukanka mu gasozi uko umuntu uzabona kino kiganiro rero uramusaba iki ye namu amubwira ikiganiro bakiganira gute bakigeza ya ni njye ubizi cyane ndakumva niko bikorwa umuntu wese uza kukirana kino kiganiro uri kukureba muri aka kanya niki wamwisa bana mwisabira rero nuko yabaha nimero yanje ushaka umukunzi se oya nese nimero ni bakajya bagisansibiriza muri bagenzi baba badafite amatachi bakabona umubaro mfite bakamenya ko igitsina gore ari ubwoko bubiri nubwo batubyara ubwo muri make kugira bakugira inama se cyangwa arishakira ko arewe ko nakandi kana kamugirimo wowe se oya tureke wenda guterana amagambo ibyo mwakoze byakozwe ntabwo nshaka ko tubisubiramo ahubwo wowe nibare umuntu wenda wagukurikiranya akavuga ati uriya mwana DC nshaka ko yarahuye n'igisaza yarabuza mu type bangana wenda ugasanga ari tayari uri tayari cyangwa ibintu by'inkundo wampi ibintu by'inkundo nuko wambi pa wabuza ko ufite abantu benshi ngo wanagufashe kwa ese kubabeshya kugira bagukorere icyo ushaka bitwaye iki kugira ibyo bintu uri kuvuga biri ku babiri n'uzundi birabura undi kubisohora n'undi urabisohora undi ntago biri bibure ntago ishobotse bivuze ngo ntago ndi rede yo gukunda muri aka kanya ngiye kwambi paritse stress nari mfite ufite amafaranga yaza nari umuhaye karibu ufite amafaranga uzagakomereza bumeze yaragereje iyo buse ninde wanga amafaranga koko eh ase undi baguha amafaranga we nakintu ba Nakingize iki? Nacyo ba.
hanyuma si kingaragaza ko abankunda nikiye ku buryo ngira icyo mu nyine muragurana amafaranga nako kamuha ikeneye ubwo ntaba ngiye kuba ni byumvi nimba narukunda ugira akabagwa amafaranga umuntu yagwa amafaranga rimwe kuri gatatu nta kindi umuha ansanze nkunda kama kabiri gatatu natamenya ko nkunda nanjye nasubwo muzeyo yaguhaga nta kindi ikiki nubwo rukundo yankundaga mbesha bije avuga ataka kana nzakazawe mu cyaro kaveye ubu ngubu urashaka kuvuga yuko abo bantu ushaka bazagufashiriza ubuntu amataba masa asabi nk'igisigati nese muzeto sozo urumva akazi karahari yego ya mafaranga make mfite nzayakoresha muri bike nyeneye andasigaye imana ni ifite ukuntu izabigenza nge nta kintu mfite cyo gukora nk'umuntu nyanga ngo imana imana se ishyigikira ibisambo isambo nyine nyine ibintu byo gutukana nawe rero uravuze ngo ndakwiyamye uravuze ngo utanyiye amasundu uravuzwa n'iki ngo bibaye kabiri gatatu ngo amu icyo nshaka ngo se si ubusambo none mbana wamuhaye n'umuntu n'undi yagukatiye ngize ukuri abantu n'undi yagukatiye wigize ufataho byibura rimwe wenda uvuga ati wenda ari ukuntu byagenze n'undi yagukatiye bwiza abantu ukuri nta n'icyo haranira ahubwo nge ndashaka kuzajya kwipimisha gusa yego bacyakubera barakwanduje uri indaya rizo zikora kwa zifite ikibazo mbona yakwisa indaya ubwo ndindaya nyina se n'ubyo ngo nyinumba ko hahi nanye nibaza ko umuntu yagwa amafaranga ye rimwe kuri gatatu mutarabikora bikanca neko nyine yivuye mwese ubone ko wa mwanze yabigenda yive mwaga imana ifashe nzasanga n'atana twita ikintu ko nasanga n'umuntu cyo cyane ari mwari mwamakana nawe sibirangiye byose mubishyize hanze ndujyana nawe ndana nawe hehe yewe nsanze ono ugize umujinya I'm going to go to the house. ngo bagiye kukurihira barakwambika izo minisi ibitenge izatangira n'urusazi mu mugongo w'uruhekero rw'abana ubundi ntabwo wari kuzahera oke mureke utere n'amagambo radisoza si byo urabona kumvikana kwanyu kwagoranye mwebwe ubwanyu nyuze kwicara urumva mu biganireho murebe uko bigomba umubabare bazagibona sana uzajya umukomborana hehe hahandi nace hagende azaboneka abandi babishoboye ubwo waguhoye yuko ushaka nacyo nshoboye nyine nacyo ushoboye urashaka urumana atabibwiye abantu ariko nawe wewe unoka nyizunguriza umutwe wese ko zunguriza umutwe wari icyo bigutwaye ubwo ni ibiba byandenze nkumirwa nk'ibikize nyine nikundiraga kupurekanya uwo mu mapurense yaje ryari utangiye gushaka urwitwaje ko ifite umugabo kwita umeze neza dore imisatsi aba yatunganyije dukanze inkweto aba yabitunganyije hanyuma ubwo akaba yumva ko atabikoze n'abandi batabikora niko kwakundi sibyo nakubwira kwishongora ku muntu gutonda kwishongoraho ngukura mu gutonda ununze nkukura mu cyaro uhahira ibyo ushaka ari ku rukweta ari ku mavuta ari ku ki ari ku nzu none ngo uterere ivi urebe ku ruhande mba nkubwire ahubwo ntunzamure isuka adatuma ndakara wagize iki none se inzu nyihagaritse ndasubira iwabo mu cyaro kuragira ihene none no kugira ngo mbikore
amavuta buri kimwe cyose ni wowe njewe nyine wese hanyuma se nkubaza ukaba wumva ko kubikora ntabandi babikora cyase nabandi babishoboye none se kucari njewe wahise nuko nari nzi kufite gahunda ko nonda bona ari nta kigenda ahubwo inkuru si byo byose mbwira umuntu avuga ngo ngo yarazi uko mfite gahunda none se nagira gahunda nazanye impeta yo yo kujugunya cyangwa nazanye cyayifite cyawajugunya ayibitsiri ahugenewe ibitse ahugenewe aweze wasebye wenda nugira ngo ndi kukwishima hejuru ariko njye mba nabibonye njye nkumva ndiseke kuko twazanye na confidence umbwira ati ngiye umukunzi wa ingomba kumwemeza kuri uno munsi none ibyabaye none atangiye kunyurira ese muze cyake bira bintu nzabyereka abantu cyangwa nzabireka nzabyereka abantu cyangwa nzabireka biriya uzabobereka iki se ko byanze ese rukubera ko byanze niyo mpamvu kima wanjye wamuhuzwe ese wamamagaye ugira ngo bigende dusabe mbwe kugira ngo nereke abantu ukuri nese ukuri siko ndi bubereke nanjye nakire nongeramo oya nkubwire urahaguru kujyahe sobanura uko uzasubira mu cyaro ni imyenda nayigukuramo urako no waba uri wa mugabo bita na nuzi babagabo batanga amatike nakoresheje reba ngiye kurari nahangaha ubuse we kwaba muri Kigali ngiye nkaba mu nkengero hafi za kise bagiye wanyu kandi sibavuze nanyo ni ikirehe ni igicumi ni kaye sinzanuburyo ku gaseke ese kirehe wavuyeyo navuyeyo se nari kujyana iki kuba uko ese ubwo nzashize kugeza na za Kongo kono ugenda kwepo kandi muranyita muze kandi aho ugeze uhita wakora undi mwana nawe uri mubi ubwo bivuze ngo na adresse agira ahubwo uvuga ngo nahajye azakura umugore ngahe baza ugiye ugumeze nk'iki sera meze nk'iki se ri mfizi ya karere oya ntabwo ndi mfizi ya karere cyangwa imfizi za zinara ikiza cyaratete ariko najya abasaba ko wavuze se ko nawe ataraga gusaba ko n'umutima wawe uzukure kumurebanye nk'ama nyamara shaho uri rero simbyitayeho icyo nakubwira cyo sinkeneye kuzongera kukubona amajya mukora naho ariko kamaze nkubwire oya nkeneye kongera ibyo ukora ntabandi ni nako babinkorera wigere kakwirwa nabikoreye nde nabikoreye nde ibyo nagukoreye nibyo nyishyuye ngibyo nagize iki ibyo nagukoreye nibyo nyishyuye abantu mwari mwapanze kwishima none mutanye kuzana ibintu by'amahane none se ngire ni wuri kunza muri swari rwonesha umutwa nesha n'umwami niko kuri akazi umukunzi akazi umukunzi ajyanga gukatire uvuga ngo hari nabandi umukunzi uvuga ngo hari nabandi nyine wagira ngo gukatire kunyurira none se mbabarire hagire umuntu uzahamagara ngo inzu ngo amatariki yageze ibyo nakwambitse ni uzajyana ibyo ese bihagarika se ubikora hari n'abandi babishobora babikora none se nabo mukundana none se urakeka ko ku myaka yanjye mikeya namubura none se ako rero byumvikana ko ufite benshi imyaka mikeya ni ntuza ni igice cy'umufuka w'ibishyimbo imyaka mikeya ni igice cy'umuceri ahubwo wasiga kumenya nyine mureke kurakaza ako kwanura abantu mutenye kurakaza ni uri kunza muri suka rubunda bari mu none se ubwo gabanya amahane kugeza aka kanya akaza nyemeza nyine nyine muceri tuganire tangiye kurakazanya muri umva namba wareke kwirwa nzamuri isukari ibyawe nabihaze ibyanjye ntawe bigira iki sinanakira nyamara urarara hanze uyu munsi ndarara he hanze nabandi bahari bashobora kubyishyura nkuko abyishyura n'ufite abagabo bene yewe ntekereza ko nawe uri kubyuma ese ntiyavuze ngo ntiyavuze se ntiyavuze ngo hari n'abandi none uruvunikira iki uri mu bicyo waje kwica mukaganira mukumvikana niko ko ndeba ubwo uri mu bicyo ndeba nazi ibintu urimo namba bane yongeye kwirwa nsakoza amena amatwi njye na ndumva nana birambiwe urumva ngiye ndi kondera se
kondera ko ariyo bavugiramo amatwa gapfa se bigenze bitijyanye ko ne byanyu mbona nami gishirimo mutangira mwishimye mukanyuka leta bene gutekereza iki ibitekerezo byawe biri kure cyane ibintu namutanzeho akaba ndindegije tugapfimeta reka umbwire ukuntu nawe nazi ukuntu umeze umugore wa ahura nawe ntago ntari mbayeho wabaga mu cyaro uragira amahene uragira izo hene se zari zane wari sehe wari nyirahene umuntu wagira ihene bamwita nyirahene yari umukobwa yari umuhungu akamwita sehene wari nyirahene ni nyirahene ndabishimye da ahubwo se zari zanjye zari z'undi muntu nakoreraga nani ibyo uzi nani ibyo ushaka kumenya nakuvuyemo se hasigaho mugira ihene hasigaho umushumba utazagwa mu binani kandi nza biraje ageze Kigali Nyamirambo atanye kwegera ibyo yingiye urabona kuntu akazi be ko nzabigika nari igika telefone nakuguri nawe uri kurengera arengera sese ahindutse mu mwanya mu maranye umwanya muto mu maranye ni umuntu yageze i Kigali iramuhindura amuzanye Kigali wo guma ibyaro ahinduka mbere ya nari ndi kumwubakira ajya wuje igipangu ubona gushaka kujya muri iyo nzu yubatse ariko noneho najya nasobanukirwa iyo nzu yawe uyireke uyitware aya mafaranga wishura guyareke yego aya mavuta avuga guyahagarike iyo myenda uvuga waguraga ubihagarike amavuta yo ntabwo ambabaza ntega amatwi kuko ushobora kujya kuba umuboyi ukajya wisiga n'ubuto none se kuvuga ngo amavuta nzayahagarike ariko yatubwiye ko afite akazi ndetse akazi afite ubwo nikamuha amafaranga mve nkubwire njya numva mvuga ngo akaga karongoye indushyi none se ndakubaza ndakubaza muri ako kazi ke azambaramo ariho inzu aryemo sara abana ahubwo benshi bahazi i Kigali harahenze urahamurusha kandi ari uri kuhatura muri ino minsi mukuye mu cyaro ejo bundi se nyine araje arayimenyere niyo mpamvu atanye kugukati ariko afite agahinda nubwo uri kubivuga umenye bivuga bitakurimo ngo bigize iki kwijijisha nijijisha afata amate bakajaho kwankubita mu mutwe ubundishi abakobwa se urabibagiwe aka kanya urabibagiwe yamanitse yo ntahaguruka ntabwo umutwe yarawumena se yagushobora agaye umuntu ahagura kongera kamena mu mwinuzi ariko ubundi uza witwaje ubuhiri bikagira inzira ko wari uzi ko uje aho ubwambi menya nari buze nkizanye aho burya koko ubwenge bugira iki mushwane ngene ntabwo nshaka kumushwana nagira ngo mwiyunge ibintu bigende neza ahubwo mumbwire ntaje kwiyunga nawe nyuma y'uko byose avuze hanyuma ibyo byose bihagarika rero ko nzabibura sinabonye se yakwakiriye noneho cyaro sinabonye yakwakiriye yewe ibintu nkore mu mutwe ndumva na numwe ntarabyimajinaho nuko wa n'abantu bakurebaga kare ndebaga nk'ikimbi uko baba ngo urashaje urashaje ngo se babeshye bose komantari z'umujyi uraziyobewe arega aho yagusaza ni ibyo ngibyo ubu simperuka kwisiga amavuta mwirirwa mu kazi mwubakisha mu masima mu biki noneho wabivuyemo ababishoboye akabyikorera ibihe ugira ngo ubundi nibyo wabuze ubundi babeshye n'ubundi arashaje akomeza muririmba imbere nk'akarimba yo kuhita umwemeza umwe kuko ibintu ntabimenyereye mfite se ariko wajya kumwe ati ukamureba imbere nk'akarimba kwa ati sheri wanjye rero rwose uyu munsi reka nze nguhe keya zikurenga kuko mu kanya ansabye yabanje mbere ati ubundi njye byatanye agusembaza ariko ukuntu byaje guhinduka mu ndahindutse buriya n'ikirere kirahinduka imbabazi musabaga wari uri kugira ngo iyo beranye ku bantu bereke ko nyine nari kandi harimo aka nagira ngo ntamfashe ikiganiro kireke none ubwo utagisohoye kiriya cya mbere se kiriya twabanje gukora neza ukeka ko mbyemba nari mu kazi ariko nyine urumva n'abakunzi banjye bagomba kumenya buri kimwe nari cyo nabahisha ariko ubwo biraza guterwa n'imyitwarire yanyu nituganira neza nkaba nabiragenda neza mugasobanura abantu buri kimwe nareba hari umuntu nishe se
kuba nsubira zo nurumva gusaba kwende kitwaye mba na muntu wishe wundi kuba ikigano cyaje hanzwe abantu bakakebona bakabona ibintu byabaye ehe none urabyemeye nari nabyo byiza bakabona akarengane karengane kanje bashaka ko bagisohora bagisohora kigihanze nuri kufite urwikego ibiki nibiki Yesari kintu babavuga babyekereke buri abakunzi bacu icyo mbakundira barashishoza bakareba bari mukuru Emera tuganire rero icyo kiganiro sinshaka ko gisohoka Emera tuganire ntemera iki akwizi ko wabyibagiwe induca bugufi areganye so nimuze hunde reka nkwibaza kwa kamate kundi uyu mukobwa mwamenyaniye mwamenyaniye nagiye ngiye mu ntara agiye gukorera yose uramurobye ntago namurobye ahubwo namusanze aragiye ihene nyime wamugiriye zo kumuzana I Kigali niko niyo mpamvu waje unsanga mu cyaro uvuga ataka na telefone kaza ntabwo ukazigira kabona amakuru nanjye nikozeho nkugurira atacu hanyuma se iyo bireka kuba uzi ko wayimusubije ukareba ko urahita yiha abandi bana apfuye koko nari mbizi wowe wundi we yaje gutenana mu prince niba ari uriya nawe yaje nkareka nkubwiye ntabwo yaje ari umugore akakanya baye maraya ari nka maraya anyezi koroka abana baburaye iki byose ubwo aruzi ko nazabimenya ngo akanaga kinika ba mucyaro nzagaterura nkagurire buri kimwe nkakorere buri kimwe kazagera ho kemere none se wagiye gutendeka wari uyobewe kumpunda mu prince yaje gute ko nzwa shize umwaka yaje gute kutigeza ubimbwira kuko waruzi ko namakuru nzamenya yego hamwe ngabasubiza nawe rero wari uri mu bibi kuko warubize nawe narantakambira ambwira ko abana yaraguterese nyine mama prince niwe waguterese turabyibuka ndabyibuka nyine nari imari ari ibintu hano hano ari byo tabeshye ko nari imari uzuvuga ukuntu wamubonye waje nange nshaka ushaka kungira nabo urabyibuka wowe nari nzi ko ari wowe wamutumaga amafaranga nyamutima ngo ugende gute ngiye rega nanjye ndituze niba witunze ariko niba witunze ma presi kugira ngo mpure nawe aho namubonye kuri gogo kandi kuri whatsapp kuri youtube pretu noneho nkurikirana amagambo we n'ukuntu yarushye n'iki abana be ambwira mbona uko bamugoriye amashuri nta kigenda n'iki ndamuhamagara ndamubwira ariko se wiprince ubaye tubanaha uzaze tuvugane ukemura icyo kibazo umwana ni uwize ibyo se byabaye nyuma y'uko uza kuvuga ko wakunze umuntu witwa mama prince oya ni mbere noneho rero atangira kumbwira utuntu tw'utubazo two mu rugo nkajya ndukemura arangije ansaba akazi icyo na muhangwa abona akazi nyine nawe amaze kubona amafaranga n'ibintu arigendera nyine yarambwiye ati nta kwicara abana nabo baba bakeneye njyewe mpa amafaranga ndebe icyo nkora none nimara kubona icyo nkora naye kujya nkuvuna ndavuga bamugani umuntu angiriye inama turi kuvuga rero ujye umenya ko amakuru y'umuyegisi adashimisha umukunzi muri kumwe uko byagenda kose ubu ngubu umutima wo wasanga ari kubabara uri gutangira urondogo ko natanze amafaranga ibyo byamuriye nge nakomeje kumwitegereza muriye niyo byamurya kukunezeza mu mutima se niyo byamurya niko ma prince ni umugore mukuru oya ntabwo ari umugore mukuru oya ni umugore mukuru oya wowe baraguharitse ku myaka wemeye baraguharitse ku myaka ahubwo naje niyo mpamvu nanjye namubwiye ati ibyanjye nabirangira nga ugenda ukomezanye n'uwo mugore wawe sibyo ntuzongere kugira ikindi na kimwe ningusaba ubufasha uzabwihorere ko nawe ntagaruka wakamubwiye ushobora kugera hanze hano ubuzima bwahinduka bikagucanga ukamwirukira kandi nawe yakwiyemeraho none se ukaba urwana uri kwikura amata ku munwa guhinduka bwagahinduka ariko ntabwo nzabura abamfasha natamfasha n'abandi bazamfasha abo bandi se nabo nibo babona imyitwarire yawe cyangwa akaba babonye n'ibiganiro narabishyize hanze bikateza ikibazo agaruka umusaba imbabazi ibi bikira kiganiro ntugisohore gikozwe niba babona ibingibi se bwo niba ari kubona ko uri kumusuzugura musuzugura gute none ndabura kuvuga ikindi ku mutima ubona isura amukunda niga urukundo nyarukundo rwihanganira ibintu byose oya kuri wowe na wapi aho bigera ukabona wapi biranze ukarekura umunenga iki munenga iki
aga nubundi yarashaje kariyo yayo kandi hari abana batoya nubundi babatanga urukundo kumurusha ibintu byo babisubiramo ntabisubiramo urashaje navuze ngo nubundi arashaje kandi hari abana batoba ariko nari nakwambitse filime ubundi mbere wose niba areba kubibonye ubu shabanza ya ivi hasi ubibonye ubu mbere niba wabibonaga Niba umuntu akwikundira ikize ndego urukundo se imyaka niba gukunda nyine ubugomba kumukunda nkuko wabimwemereye imuhinduka rero ndege kumuhindura mwubeshe se ume mwubeshe se mundi warambeshya gaburi bari bwaramubeshya nacyaje wanyemereye ko mwakundana nanjye mvuna kubwiye ngo genda ukomezanye n'uwo mugore ako wa mugore nanjye ndabizi ntabwo yagikundana nago bagikundana mure ayawe ndabizi oyaho ngo nawe na wakivanga mu rukundo rw'abantu babiri nubundi aho bahuriye bazongera bahahurire ese niwe ugiye kurusenya none nakujyanye gusenya urukundo rw'abantu naruhare nese nyiri ubwitire bakubwira ko naruhare n'ikimenye imenye akaba yari yemeye kuguterera ivi ubwo umuntu yaguterera ivi ate gukora cyane uri umuntu atereva umuntu akunda abashaka ko bazubaka bakabana kandi mba mbona no musaza afite gahunda hanyuma se yamfashije yo kabyara ukagenda ukagiterera uwo mugore nkajya imbere y'umujura nkamuterera ivi muziyunga ndoneka nguba wora mukunda basi wora mukunda nakubwiye urukundo rwanjye rwarangiriya urukundo rurangira umunsi ntago ndava ku izima nase bizayirangira gute uzava ku izima mijinya imijinya y'abagore nk'iy'abana niko uzava ku izima bigenze gute Asundi wowe urifuza kubyaranye uto ko mwarekana burundu Ahubwo yabize sinazungira no kumubona Ko waruvuze ko uri gusaba Imana ngo uzasanga uzatwite usanze utwite waramwihenuye ho byarangira gute Ushaka kunsubira kintu kibazo dusoza nkigende uko ibyanyu ngese nabyiva Yabyemera Ndese nshaka ko namuntu bipanga kujya kwana birabaye Muzajya gusambana Ese ari samanyije ni wa musambanye ahubwo ikibazo mwe imana avuga buri kanya yaragowe nyine uje gusambana nuko manga yenda ushaka usanga arasinziriye mana yanje wamba bari agakingura uje gusambana ushyize imana imbere ibyo bintu by'Rwanda ibintu byanyu ro byanca kumvikana kwanyu kurega yagukatiye nawe uratenise mva kwizima ubwo rero amaherezo yanyu ndabona ahubwo bizarangira habayemo munarwanyu kanyuma mufite n'amahane ko bibona namba warago sinyene no kongera kumubona biba byizahaguruka akagenda wese uje utahaguruka ngo ugiye cyumwire umuntu w'umugabo umubwira ngo nahaguruka ariko mwamufitanye gahunda waje uhizanye n'isi wewe wakuzanye niba yabimbwa ariko nahansi ngeze gushyira mu mugozi se muze hategereje ndi hagira unduza haguruka undi ndi nyine none wabyanganira abo nabyihanganira ubu tugiye kudiringa matora naguze ya duburi igitanda rekada ibyo byose nundi ndabishaka nanjye umve nkubwire ntega amatwi unyumve waryamaga ari njye ubiteye nyine nta kirenge ntabwo nicara oyicara yenunzwe n'umuntu umwana icara ndatuje se icara wowe utuje icara wiga icara wiga muze cyane aba ari wowe wicara ukega inde wiga njye wiga utuje njye niga ese ko mwe nde mva njye kwereka nigendera umva musigare muganira nta mwanya mfite wo guta nawe nyine ugiye kumutaha kandi atanshyizemo umugozi nyamara kwiyanura nawe wari ukimukeneye ntabwo nigeze mwirukana sigara ukora ibyo urumva ukore buri kimwe cyose ukeneye ariko uramukatiye burundu se uragiye burundu ntabwo mpamuvugira ese umva se umva madame aze nari nzi ko ugiye ndetse ko hari umutaye none mujyane yari ari kumbwira mu kanya ngo arahari buca yahamagara ama princess akagira ninshaka mbere nari mutondo nariye kuba akanya nta kintu kimwe kikureba kuri njye ariko yewe burya ngira impuhwe impuhwe mbabarira muze ndabona mutabasha kumvikana
nikwivumbura kwa kundi kw'abagore nikwivumbura kwa kundi kw'abagore none ubwo wagumyanye ukagenda ukamwirukaho mukenyo ndana kagucike gucyo gusa byashoboka yende uje kumureba maze numureba ahatuye urahaza wahayoberwa ari wowe wishyurinze ariko si ubwo urihinze utazi umunsi uraburara ara gukatiye urahita uyegera hehe matimba ni hafi aya ntago ndindaye ntago ndindaye uko ugumeze kureba urana mutandukanye yakubwira icyo mwapfanaga n'ibyo wamuhaga eh wagiye kuzubundi busore nyine wowe uragiye komuno bitekereza usi hangana ndabona ufite agahinda ko nakunda none se ntagira agahinda wowe urumva amagambo uri kumbwira atamena umutwe ubwo rero urumva nagufasha iki rero dusoza umbwire mite nigende sino wamfasha nakoresha ibishobora byose muhamagare amaze gucururuka noneho ngende musabe imbabazi mubwira ngo niba ari ibyo binakurikiwe no kumusaba imbabazi none si igitsina gore ko ariyo cyo kitwa ukunda umuntu bahendahenda so rero ubwo ndagushimiye papa wanjye papa baba papa ubwo nakuri nabigenza igendera amahoro nanjye reka nsezera abakunzi bacu ba Kigali 250 mwakoze kutwihangana kuba twatanganye tukanasozanya tubashimira cyane kandi nawe utarakana subscribe nicyo gihe cyiza cyo kuba wayikanda kugira ngo tujye tubana mu biganiro bya buri munsi nomero ya telefone ni 0789 27 1 6 5 ubundi ukambwira icyo ushaka ko nagufasha yaba kwamamaza yaba inkuru itangaje cyangwa ibabaje bitewe naho uherereye hose tuhita tukugeraho bye bye.